Perezida Haji mu kuya amanota atatu mu karere ka Ngoma na amanota yarakomeye yegeranye n'umukino ikipe mwahoraga navuga ko amanota yari imikino yari yegeranye ni amanota atatu mwakiriye gute muri rusange. Ok, ni amanota atatu adushimishije mu by'ukuri nyuma yuko duhinduye umutoza twari dufite ikibazo gikomeye. Umutoza waje yabanganya match ebyiri zikurikiranye atsindwa imwe y'Urubavu, ariko amanota yarakomeye cyane, twayakuye kuri Police twitsinda ibitego bibiri kubusa. Nyuma y'iminsi itatu rero aho nyuma y'iminsi ibiri hano tuhavanye andi manota atatu, biradushimishije cyane kuko bigaragaza ko ekipe igiye ahantu heza. Ikindi mu by'ukuri ntabwo twibazaga ikibazo dufite, kuko dufite ikipe nziza ifite abakinnyi bahagije ifite n'ibyangombwa byose. Ni umukino wari wavuzweho byinshi, bamwe bavuga bati ekipe ya Itwari ni ekipe begeranye mu manota, ni ekipe bare bakajya ku bibazo by'abasifuzi kuba abasifuzi bazanye. Mwebwe mwigeze mwumva speculations zari zabaye imbere y'ino mukino? Oya, ntabwo twazumvishe kubera ko twebwe ntabwo dufite ikibazo kindi, mwaka tuza turakena gusa, ariko nta kintu twebwe twumva na kimwe mu byavugwaga. Ese perezida, cyagenze gute kugira ngo ekipe bigere mu mikino ya nyuma itarizera kuguma mu cyiciro cya mbere cyangwa sitarabona amanota navuga ko ayemera kuba yatuza? Mu by'ukuri urumva twari ku mwanya mwiza kuri jurune ya mbere ya roturu, ariko nyuma yaho twatsinzwe match eshanu zose. Mwarabibonye ko nahise nsezerera umutoza n'abamwungirije bose tuzana Ivan Minnaert, twaremeye biraduhenda tuzana umutoza wabashe kugeza Rayon Sports mu matsinda, watoje amakipe akomeye ku isi, uri ku rwego rwo hejuru mu by'ukuri, ufite CV ikomeye mu Rwanda. Ndavuga ngo reka mpende ariko byibura agira icyahindura, n'abakinnyi bacu murabona uko barimo gukina, nawe ubabonye hano ntabwo wakwibaza ukuntu twari turi hariya. Ariko ikigaragara mfite icyizere ko nzatsina na match zindi zisigaye. Ejo bundi muri mu kiganiro kuri RBA baravuze ngo ntabwo ekipe izamanuka, bigendanye n'imikino ekipe yamaze gukina imikino umunani, itsinzemo inganyijemo kabiri igatsingomo gatandatu, ariko mugaruka mutsinda ikipe ya Police mu mikino ibiri intsinze ebyiri, nyamara imikino umunani yose yamaze kuba ikipe itabona intsinzi. Icyizere cyavaga he, mwagishingiraga he, nyamara mbere ibyagaruka ko ikipe itaboneka intsinzi? Mu by'ukuri mbere ikipe yatsinzwe match eshanu zikurikiranye, ariko duhinduye staff muri match eshatu twatsinzwemo imwe tunganyamo ebyiri na system umutoza yakeneraga, n'iki n'uburyo yashyiragamo imbaraga n'uburyo abakinnyi bagaragazaga ubwitabire n'ubushake, banyerekaga ko mu mikino itandatu isigaye byanga bikunda tuzatsinda imikino byibura itari munsi y'itatu cyangwa ine. So utsinze imikino itatu rero byadusaga icyizere cyo kuva mu cyiciro cya mbere. Nk'ubu none aha ngaha dufite kuri 95% ntabwo ikipe ishobora kugira hirya. Hanyuma turimo turabona uwitwa Abuba Sibomana ari ku ntebe y'abasimbura cyangwa se ari kuri bandi tuje, ni umutoza wungirije wa Gorilla, bimeze bite? Yego, ni mu by'ukuri Abuba Sibomana twamuguze nk'umukinnyi mukuru wakiniye Rayon Sports, Mapeli, Amavubi, akina ku rwego international, ariko ageze muri Gorilla yari afite imvune tutari tuzi ivutse, turavuga ngo ni ukubera iki twebwe uyu mwanya wa none aha twakomeza guhemba umuntu tumuha byose ntacyo adufasha, kuko staff yari yagiye twazanye umutoza wenyine, twamusabye kumwungiriza afatanya n'uwari team manager n'umutoza w'abazamu ni bamwungirije. Mu by'ukuri Abuba Sibomana n'umutoza wungirije. Perezida, ni nabwo umuntu wenda bakubonye ku kigero cya 95% uvuze ko ikipe itazamanuka, ese ikipe ya Gorilla ushaka cyangwa wifuza ni iyi ngiyi iba irimo middle class cyangwa nk'umwaka utaha twategereza indi Gorilla wenda yubatse ku bundi buryo navuga ko butanga n'ibikombe? Ntabwo ari iyi nifuza, kuko nkoresha amafaranga menshi cyane kugira ngo Gorilla ibeho. Ni ekipe iba muri lokale hamwe imyaka yose kuva covid yaza, ni ekipe ihemberwa ku gihe itaragira ikirare n'umunsi n'umwe, ni ekipe ibona prime iyo irangije gukina match. Ubu rero ntabwo ari iyi nifuza. Mu by'ukuri shampiyona nirangira hari abakinnyi bamwe tuzasezerera kugira ngo dushake abakinnyi beza twifuza. Njye nkeneye Gorilla nziza byibura umwaka utaha ishobora gutwara igikombe kimwe mu bikinirwa mu gihugu, kubera ko uburyo bwose tubushyiramo ubushobozi burahari, ikibazo ni bibera mu kibuga nyine ntawe uzi ko bijya bigenda. Cyane mu by'ukuri twamuha amasezerano yo gusoza iyi shampiyona, ariko nkurikije ibyo arimo akora kugeza ubu nonaha, nkurikije na poroje yatweretse zihari, bigaragara ko tuzamwongera amasezerano, kuko nawe arabyifuza afite byose. Murakoze cyane.